Yo Okay. Filimi kacu nuko gatangiye barakwereka rero hano hari wafashe baga yijugunyira mugenzi we muri buriya buryo wana mugenzi we ahita yitsimba muri ubwo buryo hamwe n'ibag bamuhereje. Afande wacu mukuvuye rero na dokima arebye bag yarayibura. Uravi kubiye imyaka rero soso wana bag yangiye hira afande wacu ntabyumva neza areba mu modoka ye arebye neza ibaga arayibura. Vusi baga yanyigiye sho asifura kiriya wana kino cyarahindukiye kireba fande garukano mbanze nkubaze ngabo Rudomoro wacu yaragarutse nubwo atabyumva neza ari rusaso. Afande wacu yaramuhamagaye ati sasa ibaga yanjye iri hano ntayo mboneye. Ati reka ntayo mbonye kandi cyarabihakanye mu ibanga rikomeye cyane. Ako kanya afande wacu rero ahita agifata mu makabutura agifata uwakajwiga atangira guhigira ahantu hose ariko agifashe. Ngabo rero afande wacu arakigarura iwono ndarengana fonde ndarengana kikugenda kiregura. Ngabo afande wacu aragikuruye rero aza gushakira ahantu hose banegera runo rusitafu ririmo wa muntu witsimbye. Ngabo rero Rudomoro wacu yarahakanye ati ndarengana afande kuko aramwumva we igendera ubwo ntari binyine ubwo ndahebye. Rudomoro wacu rero yaragiye afande wacu wasigara hano byamucanze. Agafilimi kacu nuko gatangiye nyaboneka ntucikwe kigeze hano kino kita kibweka cyangwa se kirakarenga muri ubwo buryo kiraza kihuta kita kitsimba hano rero sasa bamwita Rudomoro wacu yaritsimye mu ibanga rikomeye cyane. Ngabo gusa ubwoba bwarabufite afande wacu akomeza gushakisha ari nako kino kitsimbye hano ku ruhande. Urave kubiye imyaka rero sasa afande wacu we byaramuyobeye ntabyumva neza ibage yanjye ko iri hano iyisijya hikwiri ntabyumva. Afande wacu araza kingura umuryango w'imodoka araheba wana abitekerezaho kabiri arangije afata za dokima ajugunya mu modoka muri ubwo buryo araza kingura umuryango w'imbere maze yinjira mu kankari ye muri ubwo buryo. Uravi kuri afande wacu rero uko yinjira mu modoka kino niko kitsimba muri ubwo buryo bamwita Rudomoro wacu. Wana bidatinza afande wacu imodoka yikubise ikiboko arerekera kino gifite ubwoba kitsimbye hano kirebye kibona fudoroje ako kanya yakinyuzeho muri ubwo buryo yihuta babi icyo bita kwihuta babi. Wana cyahise kivuye muri ubwo buryo kiza kihuta bamwita Rudomoro wacu. Wana acapa mu gumo gake gake ngabo rero sasa arasatira hano nk'abandi barara bose. Rudomoro wacu arabanza aracunga akomanga kino kivayo cyitonze. Wana vayo yagisha kivana ibaga cyitonze kiramuhereza nacyo kirangije kigira gute kivamo muri ubwo buryo gifata no rusitafu rero cyari kitsimbyemo twagisha byahise bikarenga muri ubwo buryo rero sasa. Urave kubiye imyaka agafilimi kacu ko nuko gatangiye abaginga biba fonde wacu gusa ubufushi bararenze. Uko barenga rero ku rundi ruhande barakwereka afande wacu n'imodoka ye yaraje rwose. Afande wacu ntabyumva uko batwereka imodoka ya fonde rero ni nako bakwereka babajura baraje bagira gute bitsimba hano rero muri ubwo buryo. Afande wacu nawe abakitse aho yaragiye sinzi ngahagaza no ngakora iki. Akindi yakoze afande wacu nabyumva neza yavuye mu modoka hamwe na SM mugiye government yamuhoye. Ngabo afande araza rero n'umujinya mwinshi wana imbunda yegeka aho ngaho nawe aricara muri ubu buryo. Afande wacu ntabyumva neza bidatinze rero atangira gufungura n'iki na vesti wana vesti proof muri ubwo buryo. Ababizi mudusobanurire neza ariko ne vesti proof byanze bikonze. Afande wacu mukinga shamba fushi afande wacu yarariwusha abaginga baramukokoye ariko ntabyumva neza afande wacu gusa ku rundi ruhande abamukokoye ngaba bari kureba ibyo bamwibye. Ngabo rero kumbi mu byo bamwibye harimo amafaranga muri ubwo buryo. Iki cyaramuhaye akirafatiraho sha aho ndakwemeye cyane akira nandi ntugire shida.
urave kuba iyi myaka ni ibisambo kabuhariwe uwitwa nde, uwitwa Rudomoro wacu ndetse na Muhoza Patrick ihona rw'inda bakoze ibyo bakora muri ubwo buryo rero barangije bafata ibage bajugunya hariya urave kuba iyi myaka barigendera ngabo avanda wacu we ku rundi ruhande ntari kubyumva neza yarakaye umujinya wo ni mwinshi wana nta kindi yakoze rero yakoze mu mufuka muri ubwo buryo avanda Steve wacu yanarakaye akuriye agatelefone ke sinzi uwo yahamagaye muri ubwo buryo n'abangaba ku rundi ruhande nabo baza baganira sinzi ngo baraganira iki ariko twumwemeje biri kuganira uburyo byamwemeje avande wacu nawe aracyavugira kuri telefone bagingasha uzi ko banyibye ya bagi ngabo rero afande wacu ntabyumva neza byamubabaje byamucanze wana aba bagiye baganira neza wana hariya ni sawa kumbi birebye ku ruhande byabonye afande wacu wana kumbi kureba ku rundi ruhande bibona na siraha ye iri ruhande rwiwe wana bisubira inyuma mu gake gake ngabo rero sasa Rudomoro wacu iravuze turiya ni wa mufande twakukoye uzikari we sha yego okay sasa rero reka tumukokore iriya mbunda ati siko bimeze sinzi cyande cya Rudomoro icyo cyamwongoreye wana ngiye kubikora uko nguko nawe ubisoze ruzungu wana iki cyaraje rero kiraza muri ubwo buryo gifite n'uru rusitafu muri ubwo buryo nyine cyitonze cyone kiraza cyamuhoza Patrick cyacu ruhu rw'inda yarakarenze rero araza wana ahita aparika runo rusitafu hano rero sasa urave kubiyi myaka maze ruhu rw'inda nako Muhoza Patrick araza ngabo araza yitonze nk'abandi barara bose asifura uriya wana diru nayisoje wabisoje nkora feri wana kino rero cyaje gukora feri yo kwiba imbunda ya fande kandi rero mw'abantu mwe kirazira kikaziririzwa kwiba imbunda ya fande yakwemera n'ubuzima bwe bukahatakarira cyaraje gitipitowinga muri ubwo buryo afande wacu barangije kugira gute kwitaba agatelefone kiraza kitonze kiba kibatuye ya mbunda ya fande kirakarenga afande arakibona gicapaho mugu wana cyaraje babisikana na Muhoza Patrick muri ubwo buryo kiraza kirukanka wana kitakiza nk'abandi bajura bose kinjira muri cya sitafu rero Muhoza Patrick wacu yateguye wana afande wacu na waraza yitonze kumbi Muhoza Patrick byose ari kubikurikiranira hafi akantu kukondi urave kubiyi myaka rero ari itsimba Muhoza Patrick kumbi runo rwahise rwitsimba bya nyabyo wana rwitsimba muri kino gisitafu ndetse rwitsimba namo n'imbunda ese mugi kandi baravuga ngo siraha siyo raha niko abahanga bavuga imbunda ntabwo ari yo gukinishwa wana afande wacu yageze hano arakibura ikiginga kinyibye imbunda noneho kise kijya he kweri afande wacu rero ntari kubyumva neza afande yashakiye ahantu hose rero sinzi ngo aragikura he fundu wacu byaramucanze nabyumva neza afande Steve wacu mukinga umuvushi wana ako kanya hari urusaku rwumvikanye rw'imbunda urwo rusitafu ruba ruraguye ruva imbere ya afande wana afande wacu agwa mu kantu maze Muhoza Patrick wacu aza kureba kesi kiriya aza kureba ikibaye afande wacu kumbi Muhoza Patrick yabonye ari mugenzi we waguye hasi ako kanya nta kindi yakoze yahise abwe karerekera yahise akarenga nguwo aharembera ngabo rero sasa afande wacu kwitegerezamo hano abona imbunda yayikuramo abona harimo n'umuntu rero biramucanga afande wacu ukwitegereza neza afande wacu neza bibonye arabisuzuma abona ni cya gihugu cyari kimwe iby'imbunda kirashe nta kindi yakoze afande wacu yase kibwira ati niwe wizize kuvuna umuhito wana yahise nigendera rero afande wacu nta n'ikintu agifashije agafilimi kacu ari nako kagera ku musozo wako wana nuko kagenze mwakoze kureba ndabakunda cyane ari nako mbabwira ngo njyaboneka mwirinde kwiba kuko kwiba nta keza kabyo mwirinde ubujura n'ikindi gisa nkacyo wana abo twabanye rero ndabakunda cyane cyane Imana ibande biri cyoroshye ciao ciao